Chiefs. Uyu munsi rero turi mu kagari ka Buhaza, hino gato y'ishuri rya UTB, ndavuga campus cyangwa kaminuza ihari y'ubukerarugendo. Murayibona imbere yacu hano kuri uyu muhanda, iburyo bwawo murabona iryo shuri. Hanyuma n'aha rero turi imbere gato y'ishuri ryitwa Lycée. Lycée ni ikigo cy'abana kiri mu kagari ka Buhaza, ahantu heza nyine. Hano hari ibikorwa birenze, ibikorwa remezo byiza, hari amashuri, hari ibitaro, hari kaminuza. Mbese hano ni ukuva muri segonderi ujya muri kaminuza, ukava hehe ujya hehe. Dore inyubako dufite hafi aha, dore n'izindi dufite zidukikije. Tubazaniye uyu mutungo tuje kugurisha, umutungo cyangwa se ikibanza kirimo amazu, gifite ubuso 320, ahantu heza. Ushaka gukomerezaho wahita ukomeza, kuko hano hari icyangombwa kikwemerera guhita wubaka. Zoning area ni area nziza, zone y'imiturire. Hano rero turi kuhagurisha ku mafaranga miliyoni 35 zuzuye, zitarimo ibiganiro. Karibu tubereke. Yes, hano harimo inzu ngari irimo akabari. Ushaka gushyiramo akabari byakunda cyane muri iyi nzu. Iyi miryango nayo wayigira amabotike. Hasanzwe harimo akabari kandi gakora. Uramutse unaguze aha hantu, dushobora no kuguhereza umukiriya ukomeza kwibera muri ako kabari, akakwibera ku mafaranga. Murabona aho bicara nimugoroba, hariya ni icyokezo ndetse n'amashyiga. Murabona hano space yindi. Uyu mwanya urisanzuye, nawe ushobora kuhashyira inyubako. Muri make hano hantu hakora ku muhanda, kandi ni ahantu heza ukwiriye gushora nonaha niba bigikunze kuri wowe ufite ubwo bushobozi.